none se urani nguyu atari igikara wamukunze se kandi mbona ari igikara ni igikara Andereya ni inzobe ha Petro aha uwo muntu muri kumwe samunye gutera ndabonye ndikubona nawe ari gutwika ndabona ari gitokotoko Petro wikundiye se wikundiye Alright, this is Bikain TV. Uyu munsi wano turi kumwe n'ibyamamare KEZA, Andereya, Paul na Peter. KEZA makuru. Umeze neza? Urakeye byataka. Merci. Peter. Karame. Umeze neza nawe? Umeze neza. Urumva nta kibazo? Nta kibazo. Nta kibazo uceranye nacyo ko kurumva ntabwo bufite. Ubwoba nabwo. Urumva nta mushyitsi wiyumvamo wowe? Naho njye ndakomeye. Alright. Andereya. Kame. Amakuru y'iminsi. Byiza. Umeze neza? Byagendaga. Byagendaga. Gusa ntacyo ubona iruhande rwawe ra? Ntacyo wibwiriza. Ni byiza. Ni byiza. Paul. Kuko aje gusura. Yaje kugusura. Alright. Paul. Alo. Amakuru y'iminsi. Meza. Umeze neza? Yego. Byagendaga ariko. Byagendaga. Mwaka mushya. Ese hano. Okay. KEZA amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi ni meza. Urabona ndishimye. Nahuye n'abantu hano. N'ubwa mbere nari mbabonye mvugishije ukuri ntabwo nigeze mbabona n'undi munsi nabonaga ku ma social media nifuza kumenya kugira ngo duhure tuganire ariko byabaye nababonye ni ikintu cyanshimishije numvuga mfite amasiko kumenya babaho gute bameze bate baganira bate ariko bwa nyuma na nyuma mbigezeho ubigezeho muhatwike koko Petro uwo muntu muri kumwe samunye gutera ndabonye ndikubona nawe ari gutwika ndabona ari gitokotoko Petro wikundiye se wikundiye ko naribire nawe gukorana nakunda warakunda ase Petro abagore ufite urashaka no kumugira umugerekeho nawe ufite umugore amugeshe namugore ndakore kubera ko namushyigiye nabona ushigiye ngenda nyine ugenda hose uruva nyine ashaka urukundo zarukorana warakomoje ngo bose ugenda ukora iki warakomoje hari ijambo uvuze ngo bose ngo ugenda ugira ngo imbona urabyina ugenda ukora iki nyine bose nyine biterwa n'uwakwanga n'uwo wagukunda okay Andereya dore nakuzaniye umugore byiza wamukunze ngamubwiye ngo ndagukunda nakunze wamukunze mubaza izina rye izina ryawe ni izina ryawe nitwa KEZA KEZA yego urakoze nishimiye kumenya guhura nawe urakoze nawe urakoze nkabona ndi mu bantu bifuza yuko urabona turi mu minsi mikuru umwaka uri kurangira nkaba nifuza ko bishobotse binkundiye nta kindi kibazo kibayeho nazaza nkabashimira none kuko umunsi naje mbakoboko kuko nta kintu nari mfite kandi nta n'ubwo nabiteguye ariko ndifuza ko undi munsi nazaza tugasangira tukaganira noneho byihariye kuko urumva baba bakeneye n'utuntu tw'iminsi mikuru ndashaka yuko umunsi umwe nzaza mfite akantu mbazaniye wa mugani kuko nta gusarana gutyo gusa ariko mu minsi mikuru nk'uko ino hari cyabakanane nzabavugisha nze mbasure mbazaniye n'agafanta okay urakoze Peter ngaho rero ndashaka utubwire mu minota mike nagakire rukundo mva ko KEZA yakugurira wowe ikintu muyanja ni ikintu nkunda ni umureti Peter uracyakunda kurya koko ndetareshe wawe utari wakora reka mubaze ntacyo wakora urashaka umureti none se urashaka umureti cyangwa amagi cyangwa inkoko kuko umureti uturuka ku magi nzaza n'inkoko cyangwa amagi azaza n'inkoko cyazaza n'umureti utetse urazana nyine twitekere amagi n'amagi urashaka kuyitekera okay Andereya urumva KEZA yagezagweza wagakiriro amagi nawe urashaka amagi mwese se amagi muzabona bamwe yashize cyangwa abahinga kwitera amagi izajya mu nda niye nyama rero ukunda mbwira inyama ukunda inyama inkoko oya nyine niye nyama ukunda ikibero igifu hehe igifu ukunda igifu okay Paul ngana rero tubwire nagati yumva ko KEZA yazaguhereza nk'impano
kuri bonana nk'umuntu waje kudusura keza yamwishimiye yuko nawe asanze abandi basitari nawe akaba agiye kuba umusitari ubwo rero mbese nk'akantu yaha umuntu impano nk'umunsi mukuru akaba yatazatugurira nk'iyo sake y'inkoko uwashaka isake aho tukazayihekenya kuri none cyangwa kuri bunani we ngambwira niyihe nyama ujya ubasha cyane ku nkoko ni agashendababoyi ni itako ni umutwe ni ayo mano se agashendababoyi oya agashendababoyi se ndi umuboyi oya narimbajije ariko cyane ikibazo wansubiza nose rero abakire barya udusendababoyi Andre apeti ni ukuvuga ngo nk'uko ubibona mbashije kubagurira akantu ko kunywa ariko ubutaha ntabwo nta nubwo nahise ko bajya basomaho numvaga nk'uyu atasoma ese wo kuba abagure we nta kantu tubona ufite njyewe impamvu ntabwo ndi kunywa kuko muri iyi minsi kubera impamvu zanjye ntabwo ndi kunywa ariko aka niba akamara kandi turagasangira nuko nagira ngo babanze babice ngo agasimba bambwira ko bafite inyota cyane ariko nabishimiye ubu ndashaka no kubabona noneho nyuma yo gusoma agacupa ko baza kuba bameze akanyamuneza uko se bagafite bakaje mane neza Peter nkunda kumva kenshi uvuga ngo ukunda abagore ni wabivuze nishuwa abagore w'abana okay waravuze ngo kuri ngwe guciye muziko ni gukora iki ni gushya so ndashaka kumbwire Keza rero wamubonye gute Keza rero mubonye nk'umuntu watwikundiye n'umuntu tubona beshe turi gukina nawe akaba yifura kugira ngo aje atubone oya si ibyo nabaje wamubonye gute wowe Haramubonye kwa kundi kwacu nyine aratwishimiye oya kwa kundi kundi amubonye gute wowe ku isura ko nzi ko ukunda abakobwa isura bwo ni mwiza nahana mwaye urara nta mwaye aratwika ubu se koko mu bakobwa bose mwahuye n'ubonye mwiza wa mbere wabonye none se wumva atari mwiza wavuga ngo ni mubi kandi ari none se nkubaza ukunda abakobwa b'inzobe cyangwa ibikara yene kunda ariko rero inzobe rero pe turatu cyangwa nuko wabonye Keza ari inzobe akushaka umuprofita ko ari inzobe ako nta kibazo rero we byose urakira ndakira kishuze inyuma reka nibariza Andre wowe ukunda abakobwa b'inzobe cyangwa b'igikara b'inzobe nawe ukunda b'inzobe no wamukunze se inzobe cyane nakunda nayo none se urani nguyu atari igikara wamukunze se kandi ubona ari igikara inzobe ni igikara Andre inzobe ndi jambo rero wabwira wavuze ko ubakurikirana ndetse uri umukunzi wabo ndashaka kugira ijambo rero rimwe wababwira uri ku mutima wawe ikintu navuga ibyo navuga byo ni byinshi ariko wabivuga byose ariko nuko nabishimiye cyane ikindi nuko nifuza kuzongera guhura nabo tukaganira kuko gutya ntabwo dufite umwanya uhagije basanze mu turimo twabo tanze hano bari bagiye no kumbabwe ni mwihangane gato tuganire urumva ndifuza ko njye nabo twagirana ikiganiro kirekire cyangwa se tukagira n'ahandi hantu twahurira ni abakinnyi ba filime cyangwa se ba komedi nifuza ko mbibasabye nk'abasitari nanjye mbaye umusitari ahubwo karabaye ubwo wicaranye nabo mbaye mbashimiye kungira icyamamare ikintu nshaka rero ni uko twazahura nko muri filime runaka cyangwa se komedi runaka nkakinana nabo muri make ndifuza kuzakinana nabo tugakorana nk'akantu njye nabo twakinnye turi kumwe ndakeka akantu karyoha ikindi ndabashimira kuba bemeye kumuha umwanya kuba twaganiriye kuko ushobora kuganiriza umuntu akakwima n'umwanya ariko ndabashimiye ikindi nakunze ukuntu bambaye bitandukanye ese akabazo urabona ari ndambaye neza muri bose bambaye neza ariko uwambaye neza cyane n'uyari yitwa Rasta kubera yuko yambaye agashati keza k'agasirimu afite n'utuntu yihanaguza habi afite utuntu n'udushanete n'udukomo ku ntoki urabona nyine aratandukanye ariko muri make bose bambaye neza ikintu cyo mbaziho nuko bose bakunda kwambara ingofero ndashaka kubabaza impamvu bakunda kwambara ingofero ninde wamusubiza icyo kibazo Paul ni wagisubiza reka Paul agisubiza kuba mubona yuko dukunda kwambara ingofero twebwe twabyutse
abashumba b'inyoni inyoni se burya zigira abashumba abamagana inyoni ibyo bita kuzamagana ubwo rero habaye n'abashumba b'ihene urabizi ko abashumba bakunda kwambara ibintu byo kwifubika niyo mpamvu twakuze dukunda ingofero kirakunze gusubiza urumva rero ni abantu bihariye bagira utuntu twabo dutandukanye nta bintu byinshi babwira ibindi nzababwira mfite amazimano kuko ntabwo nabazimaniye gusa nishimye muri make right Paul ijambo rimwe rero kuri Keza dusoza unifuriza abakunzi ba BK n'umwaka mushya muhire Keza turakwishimiye kuba dutekereje kuzana kureba abasitari b'ibyamamare batwika ubu rero bizaba byiza noneho twatwitse twasohotse bifuriza rero umwaka mushya muhire ikayini wande kwishimira kuko umwaka mushya turawurangiranyije tugiye gutangira undi mwaka tugomba kubifuriza umwaka mushya nk'uko tugiye kuwutangira tuzongere tuwusoze mwakoze right. This is BK TV on the mic ni Sat P dushimira abakomeje gukurikirana ibiganiro bya BK TV.